imyitozo yagenze neza ubwo twatangiraga Bugesera twitoje neza kuko twari muri hoteli nziza dufashwe neza ndetse n'amasaha y'imyitozo twari dukeneye yose twari yakoze muri make logistique yose yo gukora imyitozo mu muhanda twari tuyifite ibyo byaradufashije cyane ndetse naho dufatiye indege tugana mu Buyapani nabwo twasanze ahantu baduteguriye kwitoreza naho ari heza cyane ndetse imiterere yaho ntaho itandukaniye niyo mu Rwanda na amahirwe twagize kuko naho tuzakinira aho ko hateye naho hateye nk'aha ngaha turi imihanda ni myiza harimo imisozi ndetse harimo n'ahatambika henshi cyane kuko kompetisiyo tuzakora ibyo byose birimo ikindi navuga ku myiteguro nuko tugendeye no ku mirire imirire nayo ni myiza ibereye umu sportif muri makero navuga ko kugeza ku munsi wa none Moise ameze neza twiteguye kujya guhatana competition iza kuri 2024 ni competition ikomeye cyane ko Jeux Olympiques hazamo ama equipe akomeye ndetse akazamo n'abakinnyi bakomeye twe navuga ko atari amahirwe kuko twagize ibyago aba qualifier umukinnyi umwe ariko hari ibihugu bifite qualification y'abakinnyi batanu bane ibyo ni avantage kuri bo ariko natwe ntabwo twacika intege cyangwa twihebe ni experience umukinnyi azaba agiye kugira ndetse twavuga ko n'ubundi nubwo haraye abakinnyi bakomeye ndetse n'ama equipe afite abakinnyi benshi ibyo ngibyo ntabwo byadukanga kuko icyangombwa ni ukujya muri competition afite intego nkurikije uburyo Moise yitoje nkurikije ubushake afite ndetse n'ubushobozi ndumva tuzitwara neza muri rusange murakoze.